Jesus is Lord. Ahubwo mugore we, harya ngo urashaka ko mva, harya ngo ukuntu ushaka abandi bagabo, niko ushaka? Kabaye. Ibyo se kandi ninde ubivuze, mugabo wanjye? Abagore twagowe. Ugize ngo iki? Mugorwa, mugorwa iki? Ubwo nanjye narashatse, wavuze ko naherekeje abandi noneho, koko abandi bagore babyuka bahereza abagabo babo za keya. Bande, bande, ndakubaza. Ingwe ikurira abantu ikakurusha uburakari. Waraye hehe, wa mugabo? Ugize ngo iki? Ubwo ushatse kuvuga iki? Ubwo ushatse kuvuga iki koko? Ako ni agasuzuguro. Akahe? Kabaye. Guhaha ryari? Ibyumweru 2 birashize byose udahaha. None ikirere nicyo wakwitwaza ukanda. Utaha sangahe? Saa 9 z'ijoro umugabo ngo aratashye. Twumvikane, wa mugore we, utanzamura isukari nkagukora mu matwi njyewe. Gakwereka ukabona akanyabukuru wawe. Kabaye. Narashatse nawe. Waranabonye. Kabona ishyano. Umva, ibyo nabonye hano si bike. Ankove imbere ati utanzamura umunyu njye nkakuna. Bande, bande, ndakubaza. Nta cyaraye munsi ko numva noneho isari yasumbye se. Bande. Wahashye se? Ngaho ese ubwo ubu nanjye ngiye njye mu bandi bagabo kuko mvuga ngo narashatse, ahubwo ko nagendeshe ubwo bwabwa gutya, uzi ko ndi umugabo mu rugo cyangwa? Birakureba, nta biryo bihari. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Wahashye. Ndazi wenyine se ntacyo gusubiza. Wahashye se? Ntacyo gusomeza gihari, genda usomeze za byeri urara wirenze. Noneho ndumiwe, none se kuko arabyo ibyo wari ugiye gusomeza? Gusomera amazi se? Kariya hari. Kabaye. Niba hari nabwo uyamera mu ibase ushye ndiba. Imbwa ziratandukanye. Ubwo ushatse kuvuga iki, madamu? Ushatse kuvuga iki? Umva, utankorogoshora njye kuko Imana ntabwo nabana n'umugore kuri uyu nguyu, ntabwo nabana n'umugore kuri uyu, tujye gutandukana, turatandukana n'izi ngizi. Icyakugura amashengesho amaze iminsi nsenga kugira ngo dutandukane. Ntabwo nakomeza kubana n'umugore kuri uyu unsuzugura gutya. Oya, tugende, twagiye, tugende, tugende. Reka nshyiremo n'agashabazi kanjye ahubwo. Gira vuba cyane. Tugende. Oh my God. Umva, sinongera kugendera mu nzira imwe nawe. Uca hariya, nanjye nca hariya. Oh my God. Ayé mi tèmi bá mi. Baramutse, mudugudu. Mwaramutse, mwaramutse, ko namuje mutaryamye? Ibyo wibivuga, ndashaka divorce, gutandukana n'uyu mugabo. Asitamenerana ni neza, ushaka gutandukana n'umugabo? Mudugudu, gira vuba wowe. Mudugudu, ni ukuri nanjye rwose, mudugudu, ntashaka gutandukana n'umugore, ntabwo ushaka kubana nawe, umugore untera mu ibafu boshye ndimo. We, ninde wapfuye, ninde? Nakubwiye ngo imbwa ziratandukanye. Are you sure, Emmanuel? Umva se, umva, umva, musike, musike. Mumu bantu. Ase ubundi gataha mushaka ni bwoko ki? Manze mwicare tubanze tubiganire, mwicare, mwicare. I want to hear of this. Ubundi duhere kuri wowe, urashaka gatanya igendeye ku ki? Umva nkubwire, mudugu, uyu mugabo nakingirwa mugabo itaha saa 9 z'ijoro, ihaha kabiri mu cyumweru. Yesu we! Twumve, twubahane, twubahane, ntagukubitira imbere y'amadugudu. Ubonye wowe wica. Nta mugabo ugikubita umugore ni umuha wowe wa mugabo, ubundi mwashaka ikintu cyo gutandukana. I want to hear of this. Sisha kubana n'uyu mugore nakwiyinshinga. Yesu we! Utandukanye, sinigeze nshinga iwanyu. Okay, ubwo mwemeje ko mugiye gutandukana? Yego. Mwasezeranye ivangamutungo? Ivanguramutungo risesuye rwose. Bivuga ko buri umwe azajya atwara ibyo yazanye. Oya, byose tuzagabanira hagati, tuzaringaniza. Kagabane n'imbwa amagufa wa mbese. Hari icyo nasanze muri ruriya rugo usibye bokisa, amasogisi, isengeri n'uburoso? Hari ikindi nahasanze? Hanyuma ikidomora. Ubonye wowe wica. Ikigaragara ni uko ubwo uri butware ibyo ngibyo gusa. Ibi ni biki koko? Ko uyu mugore we wanyambikaga wari unkunze, none ngo maze njye gutandukana nabona none nabaho ko mbona ngiye kwangara. Ariko urabizi, mudugu, urwo rupapuro rwo kudutandukanya rwiwe. Bikora ibibi. Umugore wanjye ndamukunda. Reka, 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 sinakongera kubana n'ingirwa mugabo, ahubwo dutandukanye. Uyu nguyu ni we. Kamana gusa nidutandukana, kamana yarabaho. Okay, reka nze mbyoroshye, si mwasezeranye kuzatandukanywa n'urupfu? Yego. Reka nze mbatandukanye. Karabaye. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Hari umuntu wapfuye. Rest in peace, Boulevard. Uramurashe. Chérie, ahubwo vuba tujye kwibanira.